ni amakuru ari gukomeza kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye mu bitangazamakuru. Bimwe na bimwe abantu benshi bari gukomeza kumenya iby'uyu mubyeyi, ukuntu yaje kuza kuba yakwitaba Imana. Abantu benshi bari gusuka amarira, mw'abantu mwe igikuru iteye agahinda. Uyu mubyeyi uriho urareba kuri iyo screen yawe yitwa muja wa Yezu Madeleine. Yari afite imyaka 56, akaba yari umwe mu bakozi bakora mu karere ka Kamonyi. Uburyo yaje kuza kuba yakwitaba Imana biteye agahinda, ngira ngo aho yari asanzwe atuye ni mu murenge wa Rukoma i Kanyinya. Mw'abantu mwe, iyi nkuru iteye benshi amarangamutima kandi irababaje cyane. Uyu mubyeyi inzego zishinzwe umutekano zasanze yitabye Imana ejo ku itariki ya 30 z'uku kwezi kwa gatatu muri uyu mwaka turimo w'ibihumbi 2023. Afite umwana umwe, ngira ngo umugabo we yitabye Imana muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na 94. Yari yaracitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na 94. Uyu mubyeyi wibanaga wenyine mu nzu, kuko uyu mwana we ntabwo babanaga. Urumva, bavuga ko umugabo we yitabye Imana uyu mubyeyi atwite mu gihumbi kimwe na magana cyenda na 94. Urumva, umwana we ni umuhungu ari mu myaka 29, gutyo yibanaga wenyine mu nzu. Uyu mubyeyi umwana we yamushakishije kuri telefone aramubura. Ashakishwa kuri telefone na bamwe mu bantu bakorana mu karere ka Kamonyi, hanyuma abo bakorana nawe baramubura. Hanyuma nibwo uyu mwana yigiriye kwitabaza inzego zishinzwe umutekano. Bamwe bavuga ko habanje kwitabazwa abaturage, banza guhamagara ngo barebe niba koko uyu mubyeyi akiri mu rugo cyangwa se niba akiryamiye. Hanyuma abaturage bageze ahantu yabaga basanga itara riracyaka kandi bwakeye. Nibwo hitabajwe inzego zishinzwe umutekano ngo barebe icyaba cyabaye, basanga uyu mubyeyi yitabye Imana. Ariko kandi bakavuga ko bamwe mu bantu bageze ahantu uyu mubyeyi yari asanzwe atuye basanze urugi rufunguye. Ariko kugira ngo bageremo imbere mu gipangu ho babanje, urumva, babanje kwica urugi ndetse no gusimbuka kugira ngo bagere mu cyumba uyu mubyeyi yari aryamyemo. Ukuntu uyu mubyeyi sene mu cyumba ahantu yararaga, mw'abantu mwe hateye ubwoba cyane. Ibintu inzego zishinzwe umutekano zasanze mu cyumba Madeleine yararagamo, nibyo bintu biteye agahinda cyane, birababaje cyane. Uyu mubyeyi inzego zishinzwe umutekano zasanze uyu mubyeyi yishwe. Ikindi ni uko umubiri we wari wambaye ubusa buri, hanyuma uyu mubiri we bawuzingiye muri supaneti. Nk'abantu mwe, urumva, like ubwo bugome bumeze gutyo, ubwo bugome bumeze gutyo bw'indengakamere. Abantu benshi bari bazi uyu mubyeyi bakoranaga, nabonye like abantu benshi bari gusuka amarira uburyo uyu mubyeyi ngo byagoranaga cyane kubona uyu mubyeyi ngo yarakaye. Ntabwo byabaga ngo yahoraga yisekera like nk'uko unari burareba kuri iyo screen yawe ukuntu yabaga ari kwisekera. Mw'abantu mwe, iyi nkuru iri kuriza abantu benshi cyane, dore ko uyu mubyeyi yari afite uyu mwana wenyine umwe kuva umugabo we akitaba Imana mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na 94.
ntabwo yari yagashatse undi mugabo, yibaniraga n'uwo mwana. Umwana niwe yari afite gusa, umubyeyi aba wenyine, ubwo n'umwana ntabwo babanaga. Mw'abantu mwe biteye agahinda uburyo uyu mubyeyi donc ari gukomeza kuriza abantu benshi yanabonye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, angira ngo bamuhimbaga ku kazina ka Mado, niko bamwitaga abantu bakoranaga abaturanyi biwe. N'agahinda kenshi cyane uburyo uyu mubyeyi yaje kuza kuba yakwicwa mu bari bukomeye cyane. Ngira ngo ni n'amakuru yemezwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Arukoma, yitwa Pierre Celestin Sengiyumva, aho avuga uburyo uyu mubyeyi yasanzwe iwe yapfuye aho yibanaga, ariko akavuga ko bakeka ko yaba yishwe mu gihe inzego zishinzwe umutekano ziriho zirakora iperereza. Nk'uko twatangiye mbikubwira, uyu mubyeyi yari yaracitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ku itariki ya 7 ni ukwibuka, ngira ngo Philbert Gakwenzire ni perezida wa Ibuka. Ngira ngo hari benshi bagiye bagaragaza uburyo iyo ibihe byo kwibuka byegereje barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, usanga bakorerwa ibikorwa bibi cyane, ugasanga ibintu byabo wenda niba bafite amazu, ugasanga nibwo donc bagiye barayasenyura, yaba afite urutoki bakagenda bakarutema, yaba afite wenda nk'inka, ugasanga kenshi. Ngira ngo ibikorwa nk'ibyo ngibyo mugenda mubibona ni ukuri, aho ari ibintu babigayitse cyane kandi biteye agahinda kuba abo bantu bakora ibikorwa nk'ibyo ngibyo bigayitse babafite imyumvire imeze gutyo. Kandi mu by'ukuri turi mu gihe cyo kunga ubumwe, ndetse na perezida nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ari wo muco agenda adutoza wo kunga ubumwe, ari byo byerekeza ku iterambere. Mu by'ukuri ni ibintu ubona ko biba bigayitse cyane. Ni mu gihe n'ubundi uyu perezida wa Ibuka yitwa Philbert Gakwenzire, nk'uko nari maze kubikubwira, yagarutse kuri ibikorwa ubwo yabazwaga niba ko kubakeka ko mushawe Yesu Madeline ibyo bikorwa wenda kuba yakwicwa byabifitanye isano n'ibyo bikorwa ubusanga abarokotse Jenoside bakorerwa. Mbere yuko igihe cyo kwibuka kigera, icyumweru cyo kwibuka abacu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, yavuze ko iperereza rigikomeza niba ari byo koko bizamenyekana. Mu by'ukuri ni ibitekerezo byinshi cyane n'ubundi ubona ko biri gukomeza kugaruka kuri uyu mubyeyi, aho abantu benshi bamwifurije iruhuko ridashira. Benshi bavuga bati ni ukuri umugizi wa nabi wakoze ibi bintu yagakwiriye kuba yahanwa, ni ukuri umuntu wakoze ibi bintu nk'abantu mwe. Abantu benshi bari gukomeza gusuka amarira, urupfu rw'uyu mubyeyi rwashenguye abantu benshi cyane bitewe n'ukuntu yaje kuza kuba yakwitaba Imana, aho yaje kuza kuba yapfa mu buryo bubabaje cyane. Ndabakunda cyane, ni ukuri ndihanganisha umuntu wese uzima the rain, ni ukuri mwihangane. Haba wo mu muryango wiwe biragoye cyane kubyakira, umwana we yari afite, ni ukuri yihangane. Kandi twizera ko tuzagera aho tutazongera kubabara, heza ni mu ijuru ubwo Yesu azaba agarutse, n'ukuri akaza kudutwara tukishimana n'abacu twabuze. Mw'abantu mwe, n'ukuri bizaba ari ibihe by'umunezero, usibye muri iyi si kubabara kugira gute ibi bihe bizarangira, twongere twishimane n'abacu twabuze. Imana imwakire mu bayo Madeline, kandi ihe gukomera abasigaye. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, reka dukomeze tubane mu zindi nkuru.